ariko urukundo ndarafite isoni, nakunze umuhungu man hahandi no hahandi nabonaga undi muhungu wese aha niyo wazaga kuntereta uvuga ngo witwaje iki oya nabaga numva ko nyine ari wa wundi turi kumwe tu nta wundi muntu ngomba gukunda no you know yego yego ari we gusa eh ako byaje kurangira tipa nkatiye tu oya no ndashaka ndashaka kumenya ajya kugukatira yagukatiye nyine biturutse kuki bitewe niki ibyo kari bangara. It's fine. Just tell us the story, man. Kubera ko iki kiganiro niwumvishe title yacyo uri kumva cyitwa The Story of the Friend's Heart. So rero turashaka kumenya ajya kugukatira ibyo ari byo byose ntabwo umuntu ajya kugukatira nta mpamvu runaka. Nawe niba nawe ndabizi uri umukobwa mwiza ntabwo ashobora kuba hari abahungu wabuze uta mu bigori mugane wa papa cyangwa ubabwira ati yahuza ntabwo reka simba sabwa. Ndashaka kumenya niba nyine bitakugoye ariko yagukatiye umupfuye iki ajya kunkatira ari umutipe so washakaga kuntereta maybe yego ariko nabivuga simbizi. So abonye ko mukatiye kuko yarazwe nyine nkundana n'uwo ngo wa mbere abonye ko mukatiye aravuga kanjye kumuteranya na sheri we ubwo yaragiye amubwira ko ngo namuhaye ibintu oya ari abatipe b'iminsi n'abana babi yamubwiye ko namuhaye ibintu nyine nda mwakoze sex muri make aze mbona ngo twakoze sex so arabimbaza ndamubwira oya ndamubwira wapi nabyo nakoze aravuga se nange ngwi kaze wewe wese wakoze subscribe ku Isano Media Entertainment mukaba muri kumwe na Joshua iki kikaba ari ikiganiro gishya cyitwa The Story of a Friend's Heart. Muri uyu mwanya nkaba nabazaniye umutumirwa umukobwa mwiza ugaragara neza reka atangire abibwira tubone gukomeza. Ok murakoze banyita Teta Dansa. Teta Dansa ni muntu ki akora iki? Ndi umubyinnyi. Aha. Wabigize umwuga. Wabigize umwuga. None se Teta nakubaza watangiye kwiyumvamo ryari impano wumva ko wowe ku giti cyawe waba umubyinnyi? Nkiri umwana nyifite nk'imyaka umunani. Ugifite nk'imyaka umunani. Uko wagiye ukura se mu rugo ababyeyi bagiye babifata gute? Ntago bigeze bakubangamira ku mpano yawe ngo bumve se Teta ubwo yagiye mu kubyina abaye ikirara whatever. So nago bigeze bambangamira cyane gusa papa niwe washatse ko nyine ntabijyamo ariko after aza kwemera nyine ko nabikomeza wahana inama ki umubyeyi uwo ari we wese wumva ko umwana w'umuko cyane cyane turibanda ku bakobwa kubera ko nawe uri umukobwa waha inama ki umubyeyi ucyumva ko umwana w'umukobwa wagiye mu byo kubyina aba yagiye mu burara aba ari ukwiyandarika urabizi abakobwa babyina babafata nyine bigiye bitandukanye ni indaya baba bari mu bintu bidahesheje Imana agaciro yari abakristu urabyumva wamuha inama ki ese ukanamumenyesha kubyina ni umwuga watunga umuntu icyo navuga nago ngiye ndi kumva umubyeyi yakagombye kureka umwana agakomeza talent iwe yaba yiyumvamo kuko iyo umwana avuga wenda afite talent ni urugero wenda yumvamo kubyina yumva ko azaba umuganga yumva ko azaba umwenjeniyeri so iyo umwana rero umubujije ikintu yiyumvamo ukamujyana mu kindi cyawe wowe ushaka ntumujyane mu cyo ashaka hari igihe ariye atagikora neza cyangwa se ngo akibonemo chance nkuko yari kuzisanga muri cya kindi yiyumvagamo so nanone icyo navuga kuvuga ngo abakobwa bagiye mu mwuga wo kubyina
ngo baba babaye indaya, oya ntabwo baba babaye indaya. Ariko hanze niko babifata, abantu benshi niko bajajinga iyo babonye umuntu ukora akazi nyine nk'ako kanyu ko kubyina, barivuga ngo nyine uriya mukobwa ibyo ngibyo. Ndakeka singiye wa mbere ubyumvanye. Yego. Wabwira iki nyine umuntu ufite ugifite imitekerereze nk'iyo ngiyo? Nagaba ari indaya pe, kuko akazi kaba ari akazi, akazi gatunze umuntu, ntago wavuga ngo kuko ngakora ngo kare akazi ngo ni indaya. Oya. Aha, ikindi kibazo nagira nashaka kubaza, uracyabi wanyu? Yego. Uracyabi wanyu. Akazi ko kubyina se ubyina mu maboate, ubyina mu mavideo, ubyina nyine imibyinire yawe yibanda hehe cyane? So ahantu yibanda cyane ni kuri social media. Ntago ndatangira kujya kubyina wenda mu maboate, ariko wenda bishobora kuzaba. Ariko ahambere nkunda kubikora cyane mu ma social media, kuri TikTok, Instagram no mu mavideo y'abahanzi. Teta amaze kujya mu mavideo angahe y'abahanzi sasa twagiye? Ni nka video wenda nk'eshanu maybe. Aha, muri izo video eshanu ni iyihe video wakozemo nyine nawe wajya wireba ukavuga ati wow, cyakoze hano nakoze ibintu bya danje? So ni video ubuse ni ngombwa kuvuga izina ry'umuhanzi? Nta kibazo. Ya ni umuproducer uri kuzamuka bamwita Fanta. Fanta. Ya. None se meze ndimbo nyine tarasohoka, ariko ya na actinzemo mbona nyine ni sawa kabisa. Ubona ni sawa. Aha. None tugiye ku kibazo, uri kumva? Ngiye kukubaza ikibazo cyoroshye cyane. Cyane kubera ko muri iki kiganiro tugira umwanya tubazamo ibibazo nyine, tukareba imitekerereze y'abatumirwa rimwe na rimwe nyine mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Ikibazo cyanjye kiragira kiti, Sheikh Ramazan Kwiraidi yavuze ko azabaga ikimasa. Utega amatwi neza. Sheikh Ramazan yavuze ko Kwiraidi azabaga ikimasa. Nyamirambo bazatwara umutwe. Kimironko batwara ikindi gice gisigaye. Ubwo ni hehe bazatwara igice kirimo amata? Kirimo amata. Hehe. Nyamirambo bazatwara umutwe, Kimironko batwara ikindi gice gisigaye. Hehe. Ntabazatwara igice. Nabazatwara nyine ruko umutwe nta mato bamo nyine. Ikindi gice nyine uri kumva kizajya Kimironko nicyo kizaba kirimo amata. Kimironko azatwara igice kirimo kirimo iki? Amata. Ahaha. Reka bazatubwira muri comment niba icyo gisubizo ari cyo, ariko njye ntabwo twemeranya. Kubera iki? Kandi ari byo. Umutwe ni umutwe. Kandi icebe ry'inka nyine riba ku gice cyo hasi. Aha, none se reka kumaze ikibazo, niba wumvise ikibazo neza. Sheikh Ramazan yavuze ko Kwiraidi azabaga ikimasa. Oh my god. Bazatwara ikirimo amata. Ni ukuvuga ngo iki ngiki uragitsinzwe. Yego. Esha nagitsinzwe. Ntabwo nari nabyumvise neza ko ari ikimasa. Aha. Dukomeze. Yego. Ikibazo cya kabiri. Muri kwiruka muri abantu icumi. Uri uwa nyuma. Urirutse uciye kuwa kabiri. Uzahita uba kangahe? Turi abantu icumi, ndirukanse nciye kuwa kabiri. Uzahita uba? Uwa mbere. Uzahita uba? Uwa mbere. Gute uzaba uwa mbere? Kuwa kabiri. Nzahita mba uwa mbere. Ukuri kumva nimba nciye kuwa kabiri, ukuri kumva nyine nzahita njya imbere mba uwa mbere. Oya, nzaba mbaye uwa kabiri.
ibi bintu uko bitari buze kora oya biroroshye bisaba gutekereza biroroshye okay none muri iki kiganiro cyacu tugiramo agace kitwa byari bisazi byari bisazi ibiki rero aha nibyo ngiye kugusobanurira ni wori ubitubwire no kuvuga ngo muri iki kiganiro cyacu kuntu biba bimeze muri ako gace kitwa byari bisazi utujyana muri story nyine yakubayeho utakibagirwa nyine y'ibisazi yaba muri high school kiga yaba mu buzima busanzwe byari bisazi ya teta dancer niye kubera ko abantu baba bafite nyinshi watubwiri byakubayeho high school mu buzima busanzwe mu kazi ko kubyina se wowe nyine uratujyana nyine muri byari bisazi yawe nyine ibintu byakubayeho by'ibisazi ukavuga ati damn ntago nyine ibi bintu sinabyibagirwa ibintu by'ibisazi nyine ikintu cyakubayeho kiri crazy things ukavuga ati what the hell is this cyakuze So nukuno nakunze umuhungu ntago biri buze koroha bigiye mu rukundo ntari ku rukundo ndarafite so nakunze umuhungu man hahandi no hahandi nabonaga undi muhungu wese aha niyo wazaga kuntereta uvuga ngo witwaje iki oya nabaga numva ko nyine ari wa wundi turi kumwe tu nta wundi muntu ngomba gukunda no you know yego yego ari we gusa eh ako byaje kurangira tipa nkatiye tu oya no ndashaka kumenya ajya kugukatira yagukatiye nyine biturutse kuki bitewe n'iki ibyo kari bangara It's fine. Just tell us the story, man. Kubera ko iki kiganiro niwumvishe title yacyo uri kumva cyitwa The Story of the Friend's Heart. So rero turashaka kumenya ajya kugukatira ibyo ari byo byose ntabwo umuntu ajya kugukatira nta mpamvu runaka. Nawe ndabizi uri umukobwa mwiza ntabwo ashobora kuba hari abahungu wabuze utaba mu bigori mugane wa papa cyangwa ubabwira ati yahuza ntabwo reka simbasabwa. Ndashaka kumenya niba nyine bitakugoye ariko yagukatiye umupfuye iki. Ajya kunkatira hari umutipe so washakaga kuntereta maybe. Yego yego. Ariko nabivuga simbizi. So abonye ko mukatiye kuko yarazwe nyine nkundana n'uwo ngo wa mbere abonye ko mukatiye aravuga kanjye kumuteranya na sheri we ubwo yaragiye amubwira ko ngo namuhaye ibintu oya ari abatipe b'iminsi n'abana babi yamubwiye ko namuhaye ibintu nyine nda mwakoze sex muri make ngo twakoze sex so arabimbaza ndamubwira oya ndamubwira wapi nabyo nakoze aravuga se ngo ko n'ubundi ntabimenya niba bikoze cyangwa utabikoze ngo ndemere ibyo yambwiye kuko nibyo nako iyo ni byari bisazi byo mu rukundo ibaza ko narwaye amuru oya narwaye akadenyo mara nk'amezi nk'atanu atanu narananutse akadepresiyo karakwije mva ntabasha no kurya ubundi numvaga umuntu kera nyine bavuga ngo umuntu ngo yamwanze yego ngo kurya ngo byamunaniye ngo gusinzira nkahita mvuga sha iyo ni imiteto ntabwo se mana so noneho ngiye byambayeho byakubayeho vizave n'abandi no kugenda mu nzira cyangwa se n'abandi kumwe n'abandi bashuti banjye bakahita bajya kumva nyine ngende kuzana ikiganiro cy'uwo mutipe yada ya none se ikibazo aho ngaho ngize ikibazo uwo mutipe se mu nyuma basi na nubwo yaje kumenya ukuri ngo akugarukereze aha bavuze ko nyuma ninjye wagiye kumutereta oya cyakoze ushobora kuba ufite umutima ukomeye ukuri kose ntabwo ndi kubesha nyuma ninjye wagiye kumutereta mwaje gusubirana ntabwo twasubiranye nyine ubu turavugana bisanzwe biri aho tu mwabaye ba besto
Ubu se ugize amahirwe yo gusubirana nawe wabyemera? Eh? Ugize amahirwe yo gusubirana nawe aje nyina akakudatinga. Wamwemera? Oya. Kubera? Ntabwo namwemera. Kubera iki utamwemera? Uri kumva man twakundanye? Eh. Ntari namera nyine uko ngo kubona meze. Ya nyine utarisobanukirwa muri make. Yego yego. Ni ikintu cyambabaje n'ukuntu nyine twatandukanye. Ntangiye nyine kugenda mba umusiri muto. Ya nicyo kintu cyambabaje nkavuga se ko yihanganiye biriya bya mbere noneho nkiri umuturage. Ko ndi kuba umusirimo akaba niyeye indobo. Yala. Ijambo rimwe kuri uwo ex boyfriend umva ufite namubwira ngo ikira namubwira nyine ngo azakunde azakundwe yani ibyo nta bindi. Ubu ngubu se ufite umukunzi? Sha nawe pe nawe naba mbeshi nta mukunzi mfite. Nta n'abatifu se n'isi nziza ariko oya baza abanesha umutwe bo ntabwo nababura. Yego yego. Kuva natandukana nawe nta wundi muhungu ndongera gukunda. Okay, ikindi kibazo nta yindi byari crazy se basi wigeze ugira ku ishuri akantu kakubaye uri crazy ku ishuri? Okay, noneho nibutsa akandi kantu. Yego yego. Hari umuhungu wo muri karitsiye so ntabwo ari ngombwa kuvuga amazina y'imebe. Nta kibazo. Twari duturanye nyine dukunda gukinana tunigana mu ishuri rimwe tunicarana no ku ntebe noneho se so then turi gukina kwa kundi abana nyine baba bari gukina wenda nka football yaho bisanzwe ankubita umupira arambabaza ndavuga tugiye kurwana turwanye arandusha imbaraga kuko nyine uri kumvana umuhungu ntago wamurusha imbaraga. Mbonye ko nta kindi kintu ndi bumukorere namurumye ku munwa. Ya. Ni ukuvuga ngo uwo muhu namurumye umunwa ni ukuri kw'Imana naba nduma ku munwa. Ya. Ok, twagiye dusoza ikiganiro. Teta, ni ikihe kintu wikundaho ku mubiri wiwe? Ni ikihe kintu wikundaho nyine ku mubiri wawe? Ureba ukavuga ati wow that is massive. Aga face. Ako se mana. Okay, twagiye. Ibindi bibazo byanjye byanyuma. Yego. Ngiye kujya nkubaza uzajya uhita mu umwe. Yego. Bruce Melody na The Ben. Bruce Melody. Aper na Rayo. Aper na Rayo. Aper. Aha. Zero Trap Ish Kevin. Ish Kevin. Aha. Ikindi kibazo cyane cyanyuma. Ese Teta yagiye gukunda umusore agendera kuki? Yee nkunda umusore ufite ituza n'umutima. Oya. None se hari ukuba adafite ituza ariko afite umutima. Ya umutima ni wo wa mbere. Nanone ntabwo navuga ngo ndajya gukunda umusore mubi, umusore mwiza. Njye nkunda umusore mwiza, ntabwo nkunda umusore. Ubwiza bw'umusore ni iki? Wowe ubwiza bw'umusore uburebera kuki? Ubwiza bw'umusore burebera kuki? Burebera kuki? Nyine mu bikorwa agenda akwereka. Hari abareberega ubwiza bagendeye ku masura. Nanone ntabwo wajya gukunda umuntu mubi ku isura. Hari igihe aba ari mubi ku isura ariko ari mwiza ku bikorwa. Ese wowe wemera ko hari umuntu mubi ubaho? Oya, nta muntu mubi ubaho, ahubwo ikintu wenda dukunda kuvuga ngo ni umuntu mubi nyine, wenda ntabwo aba afite isura nziza nyine ku buryo ishamaje. Nta muntu mubi kuko twese turemye mu ishusho y'Imana.
cyane rwose. Aha. Ubuse sitwakurekura? Ya, nta kibazo. Ariko ubutaha, ubutaha ndashaka kuzagaruka uwazanye no mu best friend. Ugira mu best friend? Yeah. Mwamenyanye ryari? Biri na cumi, biri na cumi na karindwi. Umukobwa n'umuhungu? Mfite aba besti babiri, umukobwa n'umuhungu. Ubwo wari utubwiye? Bose twamenyaniye rimwe. Eh, kari freshi. Noneho ubutaha ndashaka ko nugaruka uzaza uzanye na mu best friend wawe noneho tukaganira, kubera ko iki kiganiro ubundi akenshi gishingiye ku bantu babiri baba best friend, nuko ari we twaguhostinze, turavuga ati reka teta danza aze twiganiriro, twiganirire ndayirashe twiganirire and then aganirize Abanyarwanda, aganirize abakunzi ba Isano Media Entertainment. Nicyo wabwira abakunzi bacu? Cyo nababwira bajye badukurikirana, aga subscribe karakenewe, so bakomeze nyine badushyigikire mu bintu byose dukora, nibyo ndi kubasaba. Aha, umuntu yifuza kubona teta tansa yamubona ku zi platform TikTok, nkoresha teta dansa, Instagram, naho nkoresha teta dansa. Okay, mwakoze kubana namwe, mwakoze kubana natwe abakunzi bacu, teta. Nawe wakoze kuza kuganiriza abakunzi ba Isano Media Entertainment. Ikiganiro cyo nakagaruka, mbibutsa gukora subscribe, share, comment na like kugira ngo ibindi biganiro byose bizajye bigenda bikugeraho gatanu kuri gatanu. Njye mwari kumwe, wari uri kumwe na Joshua, naho ubutaha we are back.